die, I'm a legend. When abagabo barya isuku wallahi. Sheri uraje? Sheri ko hanze ku nzu. Ubwo turabivuga na wotemu. Ene ni koko umvuye gusonga kawunga. Reka. Ndarashonje. Ndarashonje. Wasanga byagiye mu masafuri ari kabiri. Oya ariko na papa boyagiye mu kanyara amashe. Nseshire muzanira gake. Shashire ndumva chaka amazi. Amazi. Și le cândim la cuținire. Sau. Mă curu ea, Iuse. Așa, doamna. A, dusui. Oameni mi-e se cotuta, oameni. Vă-ți unii ne Icabugu? A, na business njya nohereza y'abakozi bakazi korera iki hari ikagugu mfite yo business nyinshi ahubwo se wageze hano gute narenje kureba nyine umuhungu sheri wanjye aba hano se yego ah hari hano mfite yo business nyinshi abakozi n'uwo muhungu wanjye parufajya ajya gukorera iyo ahubwo se ubwo si nko mwamenanya niye niwe n'ubundi. Ok, sasa rero. Ahubwo ndumva wowe uri kuvuga neza. Chaka nicara nkwegere. None se ubundi nshakumbwire. Mu rugo hari ikibazo cyaba gihari se? Mu rugo wacu? Ndumva ari sawa nta kibazo. Ahubwo buriya mwana wanjye urabona ntaranakura aracyari muto cyane ari hasi cyane rwose. Nu imyaka cumi n'itatu ahubwo njye buriya mfite ikofi rero utagira ngo njye ndi muri ba banduzi ahubwo buriya se nta kuntu twabigenza uriya mwana ugahita umutera uw'inyuma si byo se ariko nawe ntukaba umwana dore oya nyine ubu urumva igihe cy'umwana uriya aracyari mutere uriya aracyari ribu uriya ni ribu aracyari akana gato imyaka cumi n'ibiri ni mike cyane ahubwo yaba afite yose ariko ndamukunda muzehe ndamukunda uriya aracyari umwana uriya ejo mushobora no kugenda wavuga ngo nya yaguteye ine agahita bakujyana muri ribu ribu uriya hanze n'uyizi se ahubwo katugire gutya njye nakubwiye mfite amafaranga buri kimwe amafaranga mva wemeya nta kibazo wagira bibi kumwe nanjye muri wawe dore ko yuko ibintu muba muzana mwipepeza aho ngaho amafaranga nta kibazo ndabyeyi amafaranga ni wumva se ahubwo akira rwose ahubwo icara hanani impamvu yo kwicara ku musego sha yo bebe ashende umvo ubungu uhise ubumukire nawe seriye nge ukimara kuba umugore wanjye ahubwo se dupanga ubukwe ryawe
Papa, nu genul genul meu, nu-mi gira anjanișii. Nu genul meu, nu-mi gira nimnișii. Nu cum bucova, nu vici genul meu. Nu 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 Uyu butuvugane ejo bundi ku matariki ntakubwiye dufite ubukwe. Vuga sabe imbabazi. Usigaye utreta n'abana tungana. Wa musenzi hano ni wanje. We tazansuzuguri wanje wa musenzi.